Baba we, Daforoza aranyica, aranyica. None naragenda ndabona noneho sinzi, noneho sinzi uko mukira, aranyica. Ye baba we. Ubura wari ugiye utishyuye. Ntabwo namwe, ibi ni ibiki? Ubu se kumpa 2 muri 5? Wampaye iki? Naguhaye Knowless enye. Zigura angahe? 2. Naguhaye angahe? 2. None se urambaza iki? None se ntazo waguriye Rugamba? Njyewe ntazo wanguriye. Rega ubundi Daforoza, jya umenya ko kuba ufite nta mwete, ariko ujya umenya ko nanjye ndi uwa bugufi, Ndi uwa bugufi pe, ntacyo Ujya unyisanzuraho, unyiyumvemo, nkwiyumvemo nk'uko mba. Karugamba n'inywera n'indege irashyasha. Ah. Ah, ah, ah. Oh. Mu mabyeri habamo amayide, amayide meza, amayide meza pe, amayide mu mabyeri, amabyeri mu macupa, ariko byeri uraryoha kwe. Ah! Namwe urakoze. Ah! Ubundi nta mwete rwose, ntabwo azagurisha n'izindi zisigaye, ahubwo se ariko Filato baramwica, ni hahandi tu. Abantu b'ubu waje ko bose babaye Abashinwa, siko? Niko kama. Ibyo ni ibiki ukoze? Mwigize abakire ngo muri abakire ngo muri karitsiye mwebwe. Umugore abane ntumugaritse ku munwa. None se ko ntumwishyura. yarantwariye ihene, ubuze nakugira ngo Iyi hene si muri si yiwe, si yiwe, si yo mwari mwarigitije. Sinari maze kuyigurira na. Nese ugura ibyo bisambo ute wowe? Mbese Ntureba? nta mwete nsanzwe muzi ari igisambo. Agerayo. Mwigize abakire. Daforo. Urimo umwuka. Ye baba we, Daforoza aranyica, aranyica. None naragenda ndabona noneho sinzi, noneho sinzi uko mukira, aranyica. Ye baba we. Ariko tete barazima kure badi mbere nagendeye. Ubura wari ugiye utishyuye. Jewe nazishyuye. Ikize. Umva mwabagabo, Ah, umva se. Ibyo byose tubanze tubyihorere. Umugore wawe ihene ye ntayisubiranye. Ntazo yatunze. Amafaranga yanjye ntiwayamuhereye. Ariko Zana hano. Nakwishyura rwose, nakwishyura. Nishyure. Nakwishyura. Anyishyure. Niyo wanguriye. Nakuguriye. Wanguriye nyine. Abantu nezera kuri inshuti koko. Nyine turi inshuti. Nakuguriye. Nyine turi inshuti koko. Icara mu ma yanjye. None se wanguriye? Ntamwe ibyawe ugenda, ndashaka ko bisubirwamo. Banza umpereze amafaranga yanjye kwanza. Ihene yawe umugore wawe arayitwaye, mpereza amafaranga yanjye. Ayishyura, ayishyura, ayishyura baba. Banza umpe Abo ayanjye. imbwa ndababona baba ntibishyure. Ubona mbwe ngo ndi Ikize. hano ngo ujye ndimwe. Mbese si waguze, se waguze. Nakuhaye none barumwe, banza ufata yawe, ubundi ukurure agatebe. Yego sha. Nkwereke uwo ngomba, uwo nakugayira. Ugende se. Ariko hagati aho nyine mube mutekereza buri muntu wese ibyo yamuha. Ahubwo uri ikintu cyiza. Ntabwo n'akandi. Umva, uri umugabo n'imbwa barumu, nuri umugabo rugamba, nanjye imbwa, dupfana iki? Njyewe ntaye hese shwi, genda ubaririza aha mpaye inka. Au. Barumu, dupfana iki? Azi ubwo ko icyo dupfana no kunyishyura urumva bihuriye? We nyishyura ntacyo dupfana. Mwete yakwishyura kweli? Nyishyura. Wakwishyura. Arakogoreye. Waranguriye nyine. Ariko hari ikindi? Uzasubire ariko. Ah. Kira amafaranga yawe. Katakaguye mageze. Ntabwo namwe, ibi ni ibiki? Ubuze kumpa 2 muri 5. Wampaye iki? Naguhaye Knowless 4. Zigura angahe? 2. Naguhaye angahe? 2. None se urambaza iki? None se ntazo waguriye Rugamba? Njyewe ntazo wanguriye. Akogoreye. None se byo? Anyerese byo. Ah. Mbasha genda uzanire inkoni. Cyane. Wavuze n'ubu ko ntacyo dupfana. Ntacyo nyine. Genda uyizane, genda uyizane bayigukubite, nanyise ko ndi imbwa, ndabe ko mwishyurira. Ariko sha. Ese byo nsaba kuko ntishyuye. Bafate. Oh, barirutse. Banyitaga ko ndi imbwa, none ikirura kiravumbu nibo. Ah. Ndeba pe, twakomeje gutinda muri menshi daforoza, rero ndiyibagirwa pe. Dore rero ahari urabona ihene irabonetse, buriya bari bahirahiye pe, bari bahiriye mushikake, usibye ko dufatiranije. Buriya twari tubuze icyo bita ihene n'ibiziriko. Ntiwumva rero, buriya nyine iki nicyo gihe cyo kugira ngo umpembe, Nyabu buriya pe, njyewe nta kintu, ntabwo nakemera ubabara pe, nta kawe kagenda gutyo gusa, si byo se? Ibihembo ndabiguha, nta kibazo. Ubundi njye mu buzima bwanjye, ubundi njyewe pe, sibyo, njyewe uku mbona mu myaka yanjye, ubundi ijambo nk'iryo, njye umuntu uvuga ijambo nk'iryo njye pe, Nawe ubundi rero ariko hari icyo nakubaza pe. Buriya se nta mwete twakomeje gutindaho mu by'iyi hene? Buriya hari ikintu numvaga nakubaza pe. Nta mwete ntiyubahiriza izina rye se? Buriya hari uburyo imbuto abasha kuzirya neza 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 nyine kweri kweri? Imbuto ziri mu rugo ni avoka. Ko nawe ntukandushye utyo pe. Ntabwo si iby'ivoka bije mu byanjye nawe ute kandi byivanzemo ute? Ndabarasa abasha gukubita ivumbi rigatumuka burundu burundu burundu. Ariko gakwiye ubu koko muri ibi bihe burabona ivumbi ryava hehe? Gusa ubwo Muri iyi mvura. Ivumbi se ubwo wumva se nyine ryabura? Ndabaza ati buriya abasha se gukubita imbeba nyine akazihabya burundu kweri kweri? Nicyo mba ndi kubaza. Hanyuma se mu rugo ntago wahabonye nyirawo? Ariko gakwiye njye sinkunda ibintu by'uburyarya, wambwije ukuri ukambwira ingingo ushaka kugeraho. Rega ubundi daforo uzajya umenya ko kuba ufite nta mwete, ariko ujya umenya ko nanjye ndi uwa bugufi, Ndi uwa bugufi pe, ntacyo Ujya unyisanzuraho, unyiyumvemo nkwiyumvemo nk'uko mba nkwiyumvamo kwera. Rega nawe impamvu y'ibi ni uko uri umuntu mukuru pe. Buriya mba mbaza nyine. Niba hari uburyo buriya mu buriri se basi abasha gutera akabariro pe, agahamya ukuntu nyine bikaba byagwa miswi. Ariko Gakwi, rekera aho, nakumvise. Ubu ngubu nibyo wahereyemo, nibyo wari wanze kuvuga kuva kare hose. Ibyo mu buriri ntibikureba. Fata inkoni yawe umpereze ihene yanjye nigendere. Daforo, oya, ntukange. Ese ntabwo wambwiye ngo urampemba koko kweri? Koko sha, wagenda utagenda. Nzagutsindira pe. Urambonera ra.